Ushima meze gute? Meze neza cyane. Urashima? Eh. Meze neza. Cyane si ubonase. Ibiro ko byongere. Uyu nezerewe. Na chose ufite ni gute utabyubuye. Uheruka kumunza? Chasinda nabikeneye. Anyuma. Industry ya filime bite? Sawa cyane. Uhagaze bwumwe. Cyane. Ari filime yawe? Ari filime wakinanye n'umunya Tanzania? Nyuma yayo ni ihe projet ari? Eh, n'ubu ngubu ndi gukora ama projet menshi menshi cyane mu bihugu bitandukanye. Ubu ngubu ndi no gukora filime yanjye. Uyu mwaka ugomba kurangira afite filime eshatu kandi ziri international. Zawe. Zanje. Ziri international. Umwaka ariko warangiye. Ndi kubikubwira ngo December zagera afite projet eshatu kandi zarangiye kandi zitari kuri level dusanzwe tumenyereye mu Rwanda gucuruza ku soko ahubwo zi international. Hari zo warangije gushutinga n'ibindi byose nibyo ndimo ndi muri shooting ndi muri editing nyine byose ndi kubifata filime eshatu cyane asiga amezi atatu. Yes. Na mbere yitwa ndashaka ngo bizasohokere cyane. Yes. Ntacyo zimbwire zitwa gute? Ya ndashaka kuzibereka zose zizasohoka. Ni short filime harimo short imwe na filime ebyiri ndende hano mu Rwanda hagiye kubera igikorwa cya filime ku rwego rwa Afurika urakize icyo gikorwa nayo cyumvise ariko nta biro nyinzi yo numva se byinshi kubera iki mutabizi kandi ari mwebwe turabizi turabyumva ariko kenshi hagiye haza ibintu byinshi ngo bidufasha biza ngo muri sinema nyarwanda bikarangira mu magambo ntacyo kintu kimwe twumvishemo ubu muri iki gihe utishakishirije ngo wikorere we wenyine usanga muri rwariza muri make muri rwariza none nta ariko hari inzego zinyuranye zakabaye zibafasha hari ibyo ngibyo by'inzego nabyo nzi kuko nta nzego na rwego ruramfasha ariko mufite federasiyo irari so irahari ariko zidufashije iki ntabwo ibafasha ntibanyumvene nabi ariko ntacyo niramfasha we na kina gufasha na osi tureke na yafashije ndese mu mukino wa kina filime ubu se damuruka rwaye bamufashije iki ok niba nago ngiye guhangana kubisa ingingo njye singe guhangana nawe ndi kuvuga turi abantu sibyo nimba federasiyo iriho tureke kujya muri sinema wenda kifasha gukina cyangwa ikamfasha ibindi none se duhere mu bakinnyi bagenzi bacu niba umuntu arwaye ageze kuri uru rwego barabizi bamufashije iki nka sinema Asia urumwe mu bantu bamaze igihe mw'iyi filime mw'izi filime zo mu Rwanda urumwe mu bantu twafata nk'aba expert ndamuri mwarakinanye ndakeka filime itari imwe itari nyinshi cyane uyu munsi ararwaye ararembye ubona uburyo abakteri ba filime hano mu Rwanda n'aba producers n'abandi bose ba mw'iyo industry uburyo barimo kwitwara mu iki kibazo ari bwo buryo bwa nyamwe nyine ubundi ikibazo twebwe abakinnyi uko dushoboye turamufasha ari kumenye ngo hari nabo badafite n'amafaranga hari nabo badafite ubwo bushobozi ariko twakagombye kugira abavugizi badufasha abo bose sindabona wadufashije sindabona wabyibuze baje bakadushyira hamwe abandi bantu nk'abahanzi bategura ama event runaka byo gufasha umuntu tukabyumva ariko sindabona byibuze ari n'umuntu watekereje icyo gitekerezo niyo ubitekereje usanga bose buri ari kugenda nta n'umwe byakabaye bishyigikirwa na federasiyo idushyitemo imbaraga nibo bakuru bacu twebwe twagendera ku murongo wabo tugakora ibyo bashaka byose akubwa wumva ari iki cyagakozwe na federasiyo ku kibazo cya damuru federasiyo niyo igomba gukora ubukangurambaga abanyarwanda bose bakabimenya natwe ubwacu twebwe ubwacu tugafashamo imbaraga zacu sibyo nimba umuhanzi agenda agakora konseri akaza abantu benshi amafaranga agafasha umuntu natwe nk'abakinnyi ba filime umuntu twakinanye umuntu uriya ni umukinnyi w'umuhanga kandi turamutse tumuze twaba tubuze ikintu gikomeye muri sinema nyarwanda rero niyo mpamvu dushyize hamwe ari federasiyo ya filime ari federasiyo y'ubuhanzi sinzi nimba ibaho tugashyira hamwe ndabizi neza ko uriya muntu twamufasha kandi akivuza neza arasabwa miliyoni 20 z'amanyarwanda ananirwa ari nayo ayo ngayo nayo bari gusabwa kujya ajya kwivuza mu Buhinde uzi ko muri cyumweru baba mwaka amafaranga agera muri 3 miliyoni y'amanyarwanda kujya gukoresha biriya bintu byo mu cyuma ntabwo mbiziho neza ariko ibi byose ni amafaranga akenera kandi urabizi ko nta bushobozi ibi byose nitwe tugomba kumufasha sibyo ariko abantu benshi bakunze kubashinja namwe kutizigamira ku buryo usanga mwarakoreye amafaranga mukayarya igihe cyagera cy'amage ugasanga no muri industry barimo gushaka gusabiriza nyine ubundi hari ikintu kiba kugira ngo kibishure iri ni isomo ku banyarwanda bose singiye kuri sinema niba udashobora kwisevingira wowe
sibyo ikibazo cyazo kwasanga ubyize kibazo ariko nago ngiye kumukondana kuko ndibaza ko n'imisa amaze mu bitaro ari kwifasha nayo yarafite wenda yaranamushiranye wenda ari ni 70 ariko wenda abandi no muri rusange ni no muri rusange saving ni ikintu cyiza nimba wi savingiye ejo naguze uko buzaramuka bimeze no savinga ejo uzabona uzajya akabazo wikemurira ariko se nugende ukayajyana mu nzoga je mubana abastari okay ni time zigezweho ushiduka ugize nk'akabazo nk'aho kadushaka kudashaka kukifasha kandi wari warageze amahirwe yeah well hanyuma none n'iki wasaba abakunzi ba filime nyarwanda n'ubuyobozi bwahagarariye filime mu Rwanda ico nabasaba cyambere nabasaba gukundana abantu abakinyi by'umwihariko dukundane dufashanye dushigikirane n'dushigikirana ari zo filime dukora zisatera imbere kuko njya mbikuvuga kenshi umuziki na filime ntabwo ari umuziki umuziki murese ashaka gutera imbere ku giti cye arye hita arusha abandi ariko filime ntabwo ikinwa n'umuntu umwe filime ni abantu benshi kujya benze nuko hari ibitekerezo by'abantu benshi batandukanye nibakundane bagashigikirana ibintu byose bizatera imbere tuzakora filime zo ku rwego mpuzamahanga sibyo nabo rero n'uwo mugenzi wacu dushize hamwe twamufasha n'abandi twabafasha twakora ibintu bikomeye cyane mu gihugu twakubaka igihugu cyacu twafasha abagenzi bacu twatanga ubutumwa bwubaka buri munyarwanda wese ahari ariko niba uretse nakora akabanyabwenge ndaho nacyo tuzageraho ikindi nsaba abanyarwanda badushyigikire bakunda ibintu dukora niyo ba mbere nimba filime nyarwanda ziri kugenda zicika ku isoko niwo bigiramo uruhare sibyo nimba nkunze filime bakayipirata ejo nzakora indi nta mafaranga ahari badushyigikire bakunda ibyo dukora badusapotinge nibo dukorera dukorera abanyarwanda uko dukira mu kinyarwanda dukoresha ururimi rwacu niba dusapotinge byose bizagira neza.